ntabwo akijya mu rugo. Iki ni danje nyine na Seketi yarabimwima. Nge nagira ngo nkorohereze. Ubu se uribuka umfungisha? Ngo yego yankobise ngimpfunda ngahantu ngo ntabona ngo ni iki ngo kugira ngo najya kumurega noneho wakubita ngo miya nyaye. Ese kagumaze piye. Numara kumubona se wabonye foto ye uzamukorera iki? Nzamukorera iki? Icyo nzamukora ni ngukizo cyo cyakamwica. Urashaka w'iki kintu? Batari kumwica se. Nurese mwishe wowe ubigutwaye uzara rudasinziri. Ndabizi. Ukuri. Humura. Umwana wanjye ahubwo agiye isonizo zo kubenguka mureba. Ariko undi bwe umwana wanjye turuzura. Ema turuzura. Turuzura pe. Kuzura nk'umuntu wa naruja revre. Nibyo bidasiba. Ubwo se umva nkubaze. Kate ya numugabo we babanye gute? Sha, nyine ni intambara. Umugabo wiwe ntago akijya mu rugo. Iki ni danje nyine na. Se Kate yarabimwima. Oya ntago ari ukubimwima ahubwo nyine umunabi Kate yabafite. Nta nubwo watuma umugabo ajya ku meza ngo afate ibiryo arye. Ntago bishobora gukunda. Aho utura umugabo mbese. Aho utura umugabo kuko nawe ari wowe. Ntago wafata ibiryo ngo ujye ku meza barimo bagutuka amubwira nabi amucira hejuru ahubwo ikintu kibabaje nta nubwo ari umugabo we wenyine. Ubwo ninde wundi? Nyirabuka. Uzi nyirabuka iyo aje mu rugo umva rurashya kugeza ubwo noneho bapinganye umwe akavuga ngo umwe azabyara umwana undi abyara umurozi. Nawe unyumvira ahantu bigeze. Naho bigeze we cyane hatari. None ubu ngubu nsigaye nteka ibiryo ubundi ibiri ku meza akangana ingende mbirye cyangwa se bimwe na bimwe tukanabimena. Kandi umugabo yabwiriwe mbega umugabo wagowe yaragowe ku buryo nanjye nsigaye mugiyemo. Ahubwo nyine reka ngende nyine yarantumye ahantu nyine byagenda ariko nyine urumva nimba atura umugabo w'umunabi na nyirabukwe nawe ubyo uri menge kuba gufashe neza. Ntibivuze ko nawe ataguhindukirana umwanya umwe. Rega tumaranye igihe kinini ndamuzi ntago yagira ku buryo ubwenge bugenda ngo nanjye nasame. Birumvikana. Aho genda ujye uguma gusenga nyine Imana ibigufashe. Yego urakoze cyane. Yego umugabo wakowe undi burya niko bimeze. Nacyo nako ndakamenya. Nanjye kungana nje kukwereka. Kureka mubaze ikintu. Usiga nsubiza nabi kuko ntibye uba umeze nk'umuntu uhuze byagenze bite. Ndakubwiye ngo ndagiye. Ubuse bibi. Uracyankunda cyangwa ntabwo ukinkunda? Uzi ko nsubira dupfa. Aho nsigaye mba ndi hose ndahindukira najya kuvuga. Byari deni uyirimo ku buryo tusigaye utuma uziko no ku kazi bagiye kuzanyirukana. Ntibakwirukane kuko n'ubundi nakubwiye ngo ufite akazi. Akazi keza gashobora kuguhemba neza izo siteresi zose zo ku kazi zikarangira. Kuki waje ugafata akazi ari ikibazo ufite n'ikibazo? Ako kazi kawe nakubwiye ko akazi katambaye amahoro mu gihe ndi hano numva nuje nta kazi kawe nshaka. None se wigeze ugakora ubona kasa ku wambaho? Ndakubangamira. Ubundi usigaye uza hano utambwiye kubera iki? Nasi wabibonye ute, umuhungu wanjye wamubonye ute. Barashimye se cyangwa? Byeje ngira ngo murabizi ko nababwiye ko nashimye. Nanabibonye neza pe. Ariko nabonye umuhungu wanjye yarabifashe nabi. Mbese twabibonye bitandukanye, nabibonye neza wabibona nabi. Oya, mwana wawe. Ni ukuri. Humura. Umwana wanjye ahubwo agiye isoni zo kubenguka mureba. Ariko ubundi bwe umwana wanjye turuzura. Ema turuzura. Turuzura pe. Kuzura nk'umuntu wa naruja revre. Nibyo bidasigana. Urumva ko turuzura kandi tuvuga rumwe nta n'ukuri. Ntakibazo. Nyine byari byanteye kwibaza byinshi. No guhangayika ahubwo nicuza n'impamvu naje kuko nyine njye nabifataga nk'aho yamboneye ubusa. Uyu mwana wanjye ntumpakanire uzamwemere ubundi mbone umwana mvo n'unyitanye gukura umwana we.
birumvikana kandi nanjye bizanshimisha kubabera umukazana gusa nyine nuko nabonye umuhungu wanyu tamurimo nuko nabibonye wibimusomamo uyu mwana wanjye buriya yanze kwerekana akaranga mu gihe mpahagaze ariko ubundi byihoreje noneho muramuzi nikateye niyo kamere pe nikoteye ariko ubundi icyo yanze ntabwo ari kuriya bigenda imana ishimwe cyane pe dore byanteye guhangana kandi nawe mwana wa Nonese ni mbese ko twabonanaga buri gihe none ubyagiye ariko ni wankunguraga gutya usige nkungura no muri office ko kukaza utaho none ngereka nkugariza akabazo gato kamwe kamatsiko gusa nta kindi seri urankunda cyangwa ntukinkunda bivuze ko uzajya uhangana ubwo bose twarishaga tukajya inama ku kibazo dufitanye ariko nsigaye mvura nawe ubwo warahindutse njyewe nakubajije ntasubize ijambo rimwe gusa urankunda cyangwa ntukinkunda ni yego cyangwa oya kandi nababwiye ko inama muhora mungira nta mpamvu yatuma ntazikurikiza se mwana wari uzi ko umuntu iyo ugiye ku mugozi w'ikijumba cyangwa ikirayi usesa gake ugakuraho itaka rike wongera ukabona ikirayi wongera ukabona mpaka ukivanyemo n'ibindi rero nabyo sesa gahoro gahoro uzagere ku ngingo nzagerageza ngenda wenda nyine ntabwo nahita ngenda numve ko byahita biza ako kanya nanjye nzagerageza kumuba hafi uko nshoboye ubwire utugambo tuzagerageze kumwibagiza ibyo wa uriya mukazana wanyu amukorera ese ni urugero umuyaga iyuje ukaza n'inkundura nyinshi usenya byinshi ariko iyo hahushya akayaga gake abantu bakumvamo uburyohe nawe rero ugira inama kandi murakoze ariko reka mubaze ubundi ndacyari umugore wawe kubera iki kubera iki ntugitaha ntukirya ahangaha ntacimvugisha ubundi ninde mugore usigaye warashatse cyangwa ari uwo winjiye sinabimenye ahubwo wari no kumpamagara ako se ubwo urumva naryo ibyo byawe wateze none se bikubabaje iki nawe se uri kubimbariza iki ntabwo waba wari ntumeze neza sinsigaye mbona ari ufite ibitenge witwikira utega n'ibyo byose ntubifite we nimba wumva bari aba kera wari ufite bangahe se kera ba mama bo bashaka none se none ikibazo rero witwara nk'uko wenda ba mama wawe bitwasibye ko na mama akora arenga ntabwo witwara nk'uko witwara we nimba ushaka ariko twumvikana neza nzarira mushiki wanjye mu ariko ngire reka nkubwize iki ni cya kabiri umva wa mugabo we noneho nkubwire werurire nyerurira indirimbo bita ngo mushiki wawe ndaye hazi ngeze nase ubundi uribwira ko bizarangira ntamubona nta kazi kawe wafashe mikoro sukirirwa mu mudugudu uhamagara cyangwa ukazenguruka hose uyu ndirimbo mushiki ariko urabona ukuntu angana n'uko ngana njyewe ari njye ugomba kwirirwa ashaka mushiki wawe kugira ngo nubura bwanjye kugisishya no koko ubwo icyo nicyo cyatumye byimba umbwira amagambo yose ashaka ntugitaha ntukige ntukimu singitaha se ndara
kuba ntaryana ubu ntanubwo nzongera kujya kora ibyawe na nyungura ibyanjye sibyo nyumva bazagiye n'undege nuva ku ndege zuzataje ariko ubundi reka kubwiza ukuri bitari ukubiri waretse ibibazo tukabigana tujyara mu cyumba dufunga ubundi tujye mu ngo nkwice cyangwa unyice kuko kujya mu kiyaguye se wakiyaguye ndinda njya gusiga izi ntoki zanjye amaraso cyane neza pe ushuhuje mbona uhagaze aha ngaha wari urimo uhakora iki mbona nta n'abantu bahari n'inzu ntabwo uzi ko ari iyanjye ndabizi se ngomba kuyireba nyine ngomba kureba ko nta hantu wansomeye ntabwo se ubundi tuvuga ibintu dusubira ibindi na n'ubu cya kigabo nturakibona wahora nigize ikigabo narakibonye ndanagenda umva ndagikarangira nkora iyo bwabaga we arangije arankatira ntitwatse ukuntu isoni zanyije rero utangiye gusaza ni gute umuntu umugira wo gutya akagucika gutyo gusa mbese umuntu wamufata ku ngufu ariko se none ureke ngereka nkureka icyo kintu cyoroshye cyane sibyo njyewe nekera umenyere iwe turi kumvikana maze nanjye nkureka ikintu ni ukuri kose nanjye menye umugore we wareba ibyo mukorera hanyuma umugore wese kandi uramushaka hirya none se warashakira iki ku mugore none se ushaka kumbwira ko nawe wajya kuryamana n'umugore we none se akaryamana n'uwanjye ariko se mwese mwana ari wowe nashiriwe mwese muri indaya ubwo nawe wajya kwihimurika ryama ku mugore we none se ubwo okay ndabyemeye twebwe turi indaya wowe wagiye gukarangira mu bose utari indaya ya narindi muri business wari yantumye none waba uri muri he business yaba warose natwe business turimo rero ntabwo wakwiye kuvuga gutyo kandi n'uwakubona nawe uri gukarangira uwo mu bose ntabwo yamenya ko uri muri business runaka okay ibyo tubyihorere tworoshye ibibazo ushakira ifoto y'uriya mugabo ushaka ifoto y'uriya mugabo 100,000 ndemera kubitanga 100,000 se ni amafaranga 100,000 ubu nazamuramo inzu nk'iyingiyi uri kuzamuramo njye nagira ngo nkorohereze ubu se uribuka umfungisha ngo yego yankubise ngo imfunda ngaha ngo ntabona ngo ni iki ngo kugira ntajya kumurega noneho uwakubita ingumi ya nyayo akuba watese koko uba watese uba wiri ariko ntacyo nta kibazo wowe kuri byawe nanjye nkora ibyanjye urugo ntuntu ufite ndagusohoye ndagukubise ntangira ibyo mbaza ngo ngiye hehe ngo nza ntinze ngo sindya ibyo ntabwo bikureba kuri byawe nanjye nkora ibyanjye niba ari umwanzuro wafashe none se urarizwa ni iki ndarira njyewe warira se amarira cyarafite uzarurira i rwanda ariko reka mbanze nkubwire keti urumva uribuka dushakana uburyo wambere wakunkunda urimo abwira undi ko nta marira yatemba ku matama yundi ntabwo ndira byose urambangamira ntangiye guta sitabiriti ndi igitangaza kuko niba mbasha guhagarika ubuzima bwe mu kubangamira sinzi ko afite imbaraga zingana kuri erega nta hantu hafite urukundo urankunda nabyo hari indirimbo urabona igihe numva muri za karanyuze ngo impamvu ngo unyanga ni uko nagukunze cyane sibyo ndagukunda ariko ntacyo reka rero nanigendere njye rugeye ntari se mbuze yongera ubonye wagiye ntugaruke ugende ntigendere sha cyo nzi ko iminsi izakwigisha ntacyo mfite mpumva ntigumenye ifoto uramutse uyibonye kandi nzi neza ko uriya mubose uramutse umubonye nta kindi kintu wakora umutwe wiwe umva ni ukwita ukuntu ubwo aho kugira ngo umene amaraso nta mafaranga agaragara yewe ni amaraso si njye ngo utumye amaraso aho kujya abantu bamenyere ubu ni ifoto nubona ifoto uzamukorera iki ngiye kujya ngo mushakishe muzi uwo ari we muzi uwo ari we nyine ntabizwe kumbwira ngo ngo ibyo ngo ngo wazamuramo inzu nk'iyi ngiyi jya umenya ukoresha ese reka nkumaze piye numara kumubona se wabonye ifoto ye uzamukorera iki nzamukorera iki icyo nzamukora ni igikizo cyose cyashaka kumwica urashaka aho iki kintu batari kumwica se rwose mwishe wowe ubigutwaye cyo zarara udasinzira ndabizi mu bosi wawe unampemba neza ariko nta mujya wongera se ko mirongo ijana okay 200 jyeho mperezi ifoto yanjye nakusabye ni ibihumbi 200 200 ntugire ikibazo pe muri iki cyumwe icyumweru dutangiye ifoto ye nzayigura urumva ariko ibyo kumbwira ngo umenye niwe nuhamenya ye n'umugore we nubishaka naho nzahanika nzahamenya ugiye nta kintu ugiye kinanira
Icyo nshaka ni amafaranga imbere. Yo zandebera umugore we nimba ari mwiza gusa ubundi ibindi bimutekere. Iyo yaba ari mubi wamuryamaho bitwaye iki? Oya. Gusa ugize ibyago nyine ugasanga ari mubi yaba byungukiyemo. Ubwo ngize ibyago ugasanga ari mubi namugenera ikimukwiye nyine cy'abantu babi. Ngahe basi. Ngire ikibazo. Icyo mpa nuko amafaranga agenda yiyongera Ibyo byose ni amafaranga. Nawe ndabizi wakoze ikintu n'umuntu w'umubose. Ariko se bimeze gute? Wowe ndakubwiye ngo ihute ku bukene. Ibindi bimba ari. Nk'ubukene nyine. Ariko se ubundi bitari kure. Uwo mukobwa ugutesha umutwe wamuretse. None se mureke ngufate.